ukabije w'amaraso iyo tuzi nka hypertension ni indwara iterwa n'imyitwarire ya muntu. Nimvuga imyitwarire wumve ko harimo uburyo urya cyangwa ufata amafunguro, uburyo ukora siporo ndetse n'imibereho yawe ya buri munsi. Iyo ni imyitwarire yawe ishobora gutuma ugira indwara y'umuvuduko ukabije w'amaraso. Bityo rero kuyihashya cyangwa kuyirwanya wagakwiriye ubundi n'ubundi kwita ku myitwarire yawe, ukarya neza, ukibanda ku mbuto n'imboga, hanyuma mu myitwarire yawe ukibuka gukora siporo, ndetse rimwe na rimwe ukibuka bya bintu bishobora kwangiza umubiri wawe, harimo no kudasinzira cyangwa kudatuza, ukaryama ugasinzira bihagije. Uyu munsi rero ushobora kuba rero iki kibazo ugifite cy'umuvuduko w'amaraso hypertension, cyangwa se ukaba ushaka kwirinda kuzahura n'iki kibazo. Ngo uhaye ikaze ntucike kandi ukurikire iri somo urirangize, riragufasha cyane. Nitwa Isabelle Dusengimana. Tugiye guhera ku kiribwa cya mbere kirimo imboga rwatsi. Nubwo mvuze ngo ni ikiribwa cya mbere, ariko imboga rwatsi iyo umuntu azivuze haba harimo itsinda rya za mboga rwatsi nyine. Ni imboga rwatsi rero cyane cyane za mboga zifite icyatsi cyijimye ndetse zijimye. Aha twavuga nka epinari, leti n'izindi zifitemo magnesium nyinshi cyangwa se magnesium ihagije, zifitemo fibre kandi zifite akamaro gakomeye ku mubiri wacu. Muri ziriya mboga dusangamo potassium. Byose rero bifatanyiriza hamwe bigafasha kuringaniza igipimo cyangwa se umuvuduko w'amaraso, ntukomeze kujya hejuru, ahubwo ugakomeza kuba kuri rwa rugero ruringaniye, bitaguteje ikibazo cyo kugira umuvuduko uri hejuru w'amaraso cyangwa se umuvuduko uri hasi, kuko nabyo bijya bibaho cyane. Umuvuduko nyine w'amaraso, amaraso agatembera mu rugero rukwiye, mu buryo bukwiye. Zirikana rero ko epinari, leti, dodo n'izindi mboga rwatsi zose zagufasha kugira ngo uhangane n'icyo kibazo ku mafunguro yawe, ntukaziburemo, cyangwa se niba utagiye kuzitegura urebe ubundi bwoko bw'imboga utegura, ni ingirakamaro cyane. Reka turebe kuri beetroots cyangwa se beterave. Beterave niba urwaye umuvuduko ukabije w'amaraso, ubundi ikirahure cy'umutobe wa beterave cyagufasha cyane ku buryo budasanzwe. Twese uburyo wategura umutobe wa beterave ushobora kuwutegura wibereye mu rugo iwawe, ugafata kiriya kirahure cy'umutobe wa beterave, hanyuma rero bikagufasha cyane guhangana na kiriya kibazo cy'umuvuduko ukabije w'amaraso, bikabasha kuwugabanya ukaza kuringanira. Ibiro biterwa n'uko buriya beterave ikize cyane kuyitwa nitrate ndetse igakira no kuri potassium. Byose bikaba ari ingenzi cyane mu kuringaniza wa muvuduko ukabije w'amaraso, amaraso yawe agahora ku rugero rukwiriye. Ikindi nakubwira kiri kuri uru rutonde hazamo ibishyimbo n'amashaza. Kenshi uzajya mu isoko ubone ibishyimbo byihagazeho cyangwa se amashaza yihagazeho, arahenze kurusha ibindi byose wagiye guhaha mu isoko. Impamvu nuko ibishyimbo bikungahaye ku binyabutabire bibiri by'ingenzi kandi mu kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso. Aha tuvuga potassium ndetse na magnesium, ni n'imyunyungugu cyane ikenerwa ku buzima bwacu bwa buri munsi. Mu bishyimbo tubonamo proteine zihagije, na cyane ko ku muntu utabashije kubona inyama burya bamukonsiya cyangwa se bamugira inama yo gufata ibishyimbo, kuko bibonekamo izo proteine. No mu mashaza kandi proteine zibonekamo zifasha umubiri cyane mu kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso, umutima ugatera neza, amaraso agatembera neza, ntuhure n'ibya bibazo bitandukanye bishobora kuzateza ikibazo cy'indwara z'umutima. Kuri uru rutonde dusangaho ibirayi n'ibijumba. Ibi bintu ujya wibuka kubifata ku mafunguro yawe. Ibirayi n'ibijumba ni ibiribwa byiza cyane, byombi bifasha mu kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso. Ikirayi rero kimwe ku munsi niba wagifashe, cyangwa se ikijumba kimwe muri rusange, kibonekamo ya sodium cyangwa se umunyu muke. Sodium iba ari nkeya kandi urabizi ko umunyu ntabwo ubundi ugomba kuba mwinshi mu mubiri wacu. Kikabonekamo rero za potassium nyinshi. Ubwo ni kuvuga ikirayi cyangwa se ikijumba, habonekamo potassium nyinshi, bituma rero biba ibiryo by'ingenzi cyane mu kugabanya umuvuduko w'amaraso ukabije. Igihe wenda wabonye ko wazamutse uvuga uti tension yazamutse cyane, gerageje urye ikirayi cyangwa se urye ikijumba, bizagufasha. Ndetse binabonekamo potassium, magnesium ihagije cyane, ifasha amaraso gutembera neza no gutuma ya myunyungugu yindi ibora ku rugero rukwiriye mu mubiri wacu. Reka turebe ikiribwa cyitwa radi. Benshi usanga bakitiranye na beterave, ntabwo ari bimwe kuko n'amabara atandukanye n'ibiba biba bitandukanye. Radi rero ni uko uyibona, imbuto za radi n'ibibabi byazo bibonekamo ibinyabutabire bifasha cyane kugabanya
umuvuduko ukabije w'amaraso. Ubushobozi bwa radi rero bwo kugabanya umuvuduko w'amaraso ukabije biterwa n'uko cyangwa se buzivana mu kinyabutabire cyitwa etile asitate kiboneka muri radi. Radi rero nubwo utakunze kuyibona cyane ariko yibonye jya ugerageza uyigure ujye kuyirya. Ubushakashatsi butandukanye bugaragaza ko kandi kurya ibiriya bibabi bya radi kenshi bifasha mu kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso ndetse ku kigero cyo hejuru, mbese wumva ko kidasanzwe. Tumaze kureba bimwe mu biribwa, noneho reka twibande no ku mbuto, kuko kuri uru rutonde dusangamo n'imbuto zagufasha guhangana na cya kibazo cy'umuvuduko ukabije w'amaraso. Muri zo twavugamo avoka. Benshi barazikunda ku mafunguro, basanga baziriye kugira ngo amafunguro arusheho kuryoha, ariko burya iyo uriye avoka uba uri no kwirinda kwahura na cya kibazo cy'umuvuduko ukabije w'amaraso. Muri avoka cyangwa se avoka imwe iri mu mbuto nyine zikungahaye cyane kuri potassium. Avoka imwe iba irimo potassium ifasha cyane mu kuringaniza umunyu mu mubiri. Dusangamo kandi n'ibinure byiza. Ibinure byiza bitagakwiriye kukwangiriza ubuzima, ahubwo bifasha cyane mu kugabanya urugero rw'umuvuduko ukabije w'amaraso. Avoka rero ni nziza cyane ku biribwa byawe, ntukayibagirweho. Imbuto zibonekamo aside, izi mbuto zibonekamo aside nyinshi, habonekamo na potassium ihagije. Izo mbuto twavuga nk'amacunga, indimu, zibonekamo burya intungamubiri nyinshi n'urugero ruri hejuru rwa potassium ndetse na vitamine C na fibre, bikaba ari ingenzi cyane cyangwa se bikaba bituma za mbuto zigira ubushobozi bwo kurwanya ububyimbirwe no kugabanya urugero rwa cholesterol mbi zabaye nyinshi mu mubiri cyangwa se mu maraso, bityo umuvuduko w'amaraso ukagabanuka kuko za cholesterol cyangwa se icyo twakwita nk'urugimbu rwafashe mu nzira y'amaraso biragabanuka cyangwa bigashonga, hanyuma amaraso agatembera neza cyane. Muri izi mbuto rero dusangamo n'imineke. Imineke ntabwo ihenze kuko ni rumwe mu rubuto rwose ruboneka cyane ku bwinshi mu Rwanda, zikungahaye kuri potassium. Iyo potassium rero yabaye nkeya mu mubiri ni handi usanga habaye umuvuduko ukabije w'amaraso cyangwa se umuvuduko ukazamuka w'amaraso. Uyu munyugugu rero wa potassium dusanga no mu mineke ufasha mu kugabanya urugero ruri hejuru rw'umunyu cyangwa se sodium, bityo rero umuvuduko w'amaraso ukagabanuka. Ipapayi narwo ni urubuto rwiza cyane, usibye potassium na magnesium dusangamo ipapayi. Ipapayi burya inakize cyane kuri flavonoide ifasha cyane mu kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso. Inkeri, strawberry cyangwa se blueberries, ubwoko bw'inkeri zose. Inkeri z'ubwoko bwose rero zikungahaye cyane kuri potassium ndetse n'intungamubiri za antioxidantine zigabanya cyane bya byago byo kurwara hypertension ndetse zikagabanya umuvuduko w'amaraso igihe wabaye uri hejuru cyangwa se uri hejuru. Niba yifuza rero kwirinda iyi ndwara y'umuvuduko ukabije w'amaraso, gerageza inkeri ntizikabure mu rugo iwawe, ndetse na biriya byose nkubwiye ntibikabure iwawe. Ugerageza gufata ayo mafunguro, ariko rero uzirikane ko imyitwarire twavuze ko harimo uburyo bwo kurya, ari byo nabyo twibanzeho kuri uyu munsi, bijyanye n'ibiribwa cyangwa se urutonde rw'ibiribwa byadufasha guhangana n'umuvuduko ukabije w'amaraso. Hanyuma ukurikizeho imyitwarire y'uburyo ukora siporo. Siporo ni ingenzi cyane kuko iyo ukoze siporo ukahagera ukabira ibyuya, bituma bimwe mu binure bitwikwa cyangwa se ugasanga nyine umubiri amaraso ari gutembera neza cyane. Gerageza kandi wirinde ibijyanye na stress, uryama bihagije. Mu gihe utaryama bihagije ntago amaraso azatembera neza. Ryama bihagije, gifata akanya uruhuke, gifata akanya ukore marishe cyangwa se ugendagende, gifata akanya ukore mucaka, gifata akanya usimbuke umugozi, hanyuma uzirikane no kunywa amazi nibura litiro 2.5 ku munsi. Ariko nanone biterwa n'ibiro ufite, kuko hari igihe waba ufite ibiro 150 bikagusaba kujya unywa litiro 5 z'amazi ku munsi. Urugero rw'amazi ahagije wagakwiriye gufata ku munsi nabyo biragufasha mu bijyanye no guhangana n'iki kibazo cy'umuvuduko w'amaraso uri hejuru cyane. Irinde ibikungahaye cyane ku mavuta, cyane cyane n'amavuta yashyizwe mu nganda atari umwimerere. Irinde kandi ibintu bijyanye no kurya amasukari cyane ndetse n'umunyu, ibyo byose ugenda ubigabanya. Nibinashoboka byinshi mu biribwa ufata jya ubirya bitogosheje, bizagufasha
kugira ngo cya kibazo cy'umuvuduko w'amaraso uri hejuru kigabanuke, wibanda kandi ku mboga n'imbuto nk'uko nabikubwiye. Ndagushimiye cyane, nitwa Isabelle Dusengimana. Reka dusubire mu isomo ry'ubutaha, kandi mbifuriza gukomeza gukurikira amasomo atandukanye ari kuri iyi channel. Ni menshi cyane kuko ni amasomo arenga 340. Urumva rero niba waracikanywe n'amasomo yatambutse, tugerageza usure iyi channel kugira ngo ubone amasomo atandukanye. Wibuka gusharinga isomo wakunze n'abandi kugira ngo bamenye ko iyi channel iriho, hanyuma ntibazacikwe n'ibiganiro bitandukanye by'ubutaha. Bye bye, mugire umunsi mwiza.